nyumvira iki kintu, niba waravutse uri umukene si ikosa ryawe kuko hari abakubyaye bagomba kubazwa ibyo ngibyo, ariko nupfa uri umukene iryo rizaba ari ikosa ryawe noneho, kubera ko hari ibyo wakagombye guhindura mu buzima bwawe mu gihe uri ku isi, bityo rero mu gihe upfuye uri umukene ni wowe byabazwa. Ayo ni amagambo yavuzwe n'umugwizatunga kuri iyi si witwa Bill Gates, yaritegereje arareba arabivuga kandi koko ni ukuri. Iyi nteruro cyangwa aya magambo akunda gukoreshwa cyane n'abantu bakunda gutanga ibiganiro mu rubyiruko bagira ngo barubwire ko rushoboye. Ano magambo kandi nawe uri kunyumva ushobora kuba atari ubwa mbere yumvishe, cyangwa se niba utarigeze uyumva noneho urayumvise. Baba bagira ngo bababwire ko bashobora guhindura amateka yabo yaba mabi cyangwa se ashaririye, bagakoresha imbaraga n'ubwenge bakabasha kugera ku buzima bwiza, noneho imbere yabo hakaba heza ku rugero runaka. Noneho ukuntu abantu dutangaje tudatekereza kimwe, hari abemeranya n'ibi ngibi ariko hari n'abatabikozwa. Gusa ubushakashatsi bwerekana yuko hejuru ya 60% by'abantu bapfira mu bukene, ariko bakaba barashoboraga kubuvamo iyo babona inyigisho cyangwa se amasomo yerekeranye n'uko bakikura mu bukene. Hari umugabo w'umuhanga witwa Frank Mycott, yaravuze ngo ushobora gukena bikabije rwose. Aravuga ati kandi inkweto zawe zishobora kuba uburere kandi imyenda yawe ikaba ari ubushwambagara, ariko yaravuze ngo uzirinde ko ubwonko bwawe bwakena. Ati gukena k'ubwonko nicyo kintu cyatuma ubaho nabi cyangwa se ntunabeho. Frank Mycott we niko yavuze, wowe wivuga ute? Kandi yaravuze ngo ubwonko bwawe niba buzima uzasubiza ibindi bice byose by'umubiri ku murongo. Bavuga ko niyo umuntu yakena gute yakivana ku rwego rumwe ariho akajya ku rundi, akisumbura akajya hejuru, ari ibintu byashoboka igihe abashije kubyaza umusaruro ingufu z'amaboko, noneho agakoresha ubwonko n'amahirwe amuzengurutse. Noneho reka turebere hamwe icyo umuntu yakita nk'amakosa ku bantu batunze amafaranga cyangwa se bayakorera. Abangaba bahorana amafaranga cyangwa se bamaze igihe bayakorera, ariko noneho nyuma hakazabaho ikibazo cy'uko bazapfa ari abakene. Ubu bushakashatsi n'inyandiko byakozwe n'ikinyamakuru cya CNN ku gice cya business, kandi yanditswe n'umunyamakuru uzobereye mu by'ubukungu Madame Kunyang. Kuba umukire ni urugendo rukomeye ndetse rukomeye cyane. Ufashe nk'abakire ukababwira uti ngaho nimusubire mu bukene iminsi mikeya, uti kandi nimuhumure mu gihe gitoya rwose muzongera muhitemo babakire, ariko rwose mwihangane mufate akaruhuko mube musubiye mu bukene. Ukababwira uti nimwihangane nzongera kugira uruhare rukomeye ruzatuma mwongera guhitamo babakire. Aba bakire ntabwo bakwemerera kuba abakene n'isegonda na rimwe. Ubwo uzi impamvu batabyemera, nuko ubwonko bwabo butazi neza akayira nyako cyangwa se butibuka neza akayira nyako kabasubiza mu bukene n'inzira bacamo kugira ngo bageraho ubwo bukene buri. Ndetse barabizi neza kandi basobanukiye neza iyo umuntu atakaje ubutunzi imbaraga bisaba kugira ngo wongere ugaruke ku murongo wari uriho, ndetse bo barabizi ko amahirwe menshi yo kugira ngo ubwo butunzi watakaje bugaruke ari ntayo. Kandi barabizi ukuntu abantu bakoresheje imbaraga zingana, ubwenge bungana ndetse n'igishoro kandi kingana, ariko bakaba batarigeze barenga umutaro. Ahubwo ubutunzi buteye ku buryo hari igice cy'abantu runaka ndetse kandi ari bo benshi gikora nk'ibyo wakita kurangara. Noneho bakeya babaye maso kurushaho bagahita bikubira bwa bukungu mu buryo busa nk'aho ari ubusambo, cyangwa se nko guca mu jisho abandi basigaye. Kandi mu bundi buryo wavugaho kuba umukire bikubiyemo gusahura ubanje kureba neza kandi ugacunga ku jisho abantu barangaye. Kandi nanone hari igihe bigaragara nk'uburyo busa nk'aho ari ubwo kwiyahura, ugakora nk'ibyo abandi batabasha gukora, ukavuga ibintu nk'ibyo abandi batabasha kuvuga, gutekereza ibyo abandi batabasha gutekereza, no kunyura mu nzira zigoye zenda gusa n'iz'ubwiyahuzi. Iyo ugwiza amafaranga menshi ukagenda uyabona kandi uri mu gihugu gikennye, ntabwo bisobanuye ko hari andi mafaranga yiyongereye mbese yaje mu gihugu mo imbere atarahasanzwe, ahubwo hari abayivanaho bakazajya bayakuzanira buri munsi, kuko uzasanga warabashije guhimba ibyo bagurisha, noneho hanyuma bakazajya bikuraho amafaranga yabo bayakuzanira. Ubwo mu minsi mikeya utangira gufata amafaranga y'abantu benshi ukayikusanyirizaho uri umwe, noneho ukaba umukire. Ibyo nibyo bamwe bafata nko gusahura wacunze abantu basinziriye, cyangwa badasobanukiwe neza ukabarusha ubwenge bwo kugira ibintu runaka bagurisha bakazajya bikuraho amafaranga bayakuzanira. Niba hari amafaranga akuje ava ku bandi, nawe yakakuveho ajya ku bandi gutyo gutyo, noneho bikaba uruhererekane, noneho amafaranga akakuvaho akajya ku bandi kuko nawe hari ibyo ubakeneyeho, mbese gutyo gutyo. Noneho ikosa rikomeye ku bantu benshi bifuza kugira ubutunzi nk'uko gukira kwabo kuba mu bitekerezo gusa, ariko bikaguma muri ibyo bitekerezo gusa, noneho nta kintu yakora ngo avane ubwo bukire mu bitekerezo bujye ahabona. Kandi ku mafaranga umuntu akorera yose hari icyita rusange kimwe kandi kidahinduka. Icyo cyita rusange
rusange nuko hari igihe kizagira ugatakaza imbaraga cyangwa se ubushobozi bwose bwo gukorera amafaranga, kuko icyo gihe uzasigara urya amafaranga wakoreye kera. Ikibabaje noneho icyo gihe iyo kigeze nta mafaranga wakoreye, utangira gutungwa n'abayakoreye cyangwa n'abayakorera icyo gihe uzi cyangwa utazi. Tega amatwi wumve neza, uzite kuri ibi bintu tugiye kugarukaho. Icya mbere, wikererwa kwizigamira ejo hazaza, kabone nubwo waba ufite imyaka mikeya, rwose upfa kuba ubasha kumva ibingibi turimo turavuga. Kandi rwose buri muntu wese ugize amahirwe ntapfa akenyutse aba azageraho akajya mu kiruhuko cy'izabukuru, bishatse gusobanura ko amaherezo aba ari ugusaza. Kandi rwose ni igihe kibi cyane, kandi icyo gihe gitangira umuntu yumva asa nk'aho afite ubwonko buzima kandi yumva butaratokowe, mbese akumva ubwonko burashoboye, ariko noneho bitangira igihe ubwonko bushoboye ariko noneho umubiri utabasha gushyira mu bikorwa ibyo umutwe utekereza. Noneho hari igihe bigera nyuma ubwonko nabwo bukaba butagitekereza neza, noneho nabwo bugatakaza ubushobozi nk'uko umubiri wabigenje. Iyo byagenze gutya rero, nicyo gihe umuntu atangira kuba umuzigo kuri sosiyete. Noneho hari ababashije kubikora babishyira mu mibare. Umuntu wese ugera mu myaka 25 ashobora kubona akazi, ashobora gufata 5% kayo yinjiza akayizigamira ku bw'amasaziro. 5% by'amafaranga umuntu ashobora kubona byumvikana ko ari amafaranga make cyane. By'umwihariko nko mu rusengero tuhajyana yarenze aya ngaya, kuko usanga hari abatanga 1/10 cyayo binjije mu kwezi cyangwa se muyo bungutse buri munsi. Urumva yuko mu rusengero tuhajyana menshi cyane, urengeje 5% twakizigamira ku mafaranga twinjiza. Ubwo rero amafaranga dutanga mu nsengero urumva ko ari menshi kuruta ayo twakizigamira, kubera ko urumva ko ari 1/2 cyayo. Urumva yuko twizigamira make cyane ugereranyije n'amaturo dutanga mu rusengero. Impamvu iri janisha barijya ritoya muri iyi mibare ni uko umuntu mu myaka 25 aba akiri hasi mu myaka mito, kuko aba akeneye ishoramari ry'ahazaza kuruta kubaka amasaziro. Ikindi kandi aba akeneye ubunararibonye bw'ubuzima bivuye mu mafaranga ndetse no kuyakoresha. Uko umuntu rero agenda azamuka mu myaka, niko yari akwiye kugenda yizigamira amafaranga azamufasha mu myaka y'izabukuru ze. Kuri imyaka 25 kugeza kuri 35, muri iyi myaka nibwo umuntu yarakwiye gufata 5% k'amafaranga abona akayazigama, nubwo bwose wumva ari makeya. Muri iyi myaka abantu benshi baba bazi ko bagikomeye nk'amabuye, ntaho ubushobozi bwabo n'imbaraga bishobora kujya, ahubwo bakagenda bumva bunguka byinshi cyane kurushaho. Ikindi aba yumva bitashoboka ko ubuzima buri imbere bwazamusaba kwizigamira. Uyu muntu koko aba akomeye mu bigaragara. Kuri iyi myaka hagati ya 25 na 35 nibwo abantu bakora ibintu byinshi by'igitangaza, kuvumbura mu buryo bw'ubwenge, gukora ubushakashatsi mu bintu bishyashya, kubaka umubiri n'ubwonko, ndetse benshi baterura n'ibyuma kuko aribwo bafite imbaraga zihagije, ndetse benshi bagana amashuri harimo n'ayakomeye. Iki ni igihe umuntu atekereza ko aribwo ageze ngo abe umuntu w'umumaro kandi wa nyawe, ariko ubushakashatsi buvuga ko icyo ari cyo gihe cya nyacyo cyo kwizigamira, ariko nanone ntukabye cyane ukabikora nk'uwiga. Noneho ukizigamira 5% kayo winjiza, ni amafaranga make mu by'ukuri. Ku myaka 35 kuzamura, uramutse ufite akazi waragize ayo mahirwe, ubwizigame bwawe bwakwiye kuzamuka bukagira cyangwa bukarenga kuri ya mafaranga dutanga mu rusengero 10%. Ariko noneho ahubwo iki nicyo gihe cyiza nyacyo cyo kwizigamira izabukuru. Ku bantu badashobora kuzigama amafaranga, nuko nabyo bigoye kuzigama igihe kirekire, bagirwa inama z'uko bagura imitungo itimukanwa kandi idasaza vuba. Ibi ngibi usanga bikuyemo ibintu bitarenze 2 gusa: ubutaka cyangwa inyubako. Ni ibintu bihenze cyane. Iyo ayo mafaranga rero ukorera atavamo iyi mitungo, bigusaba ko ugirana amasezerano n'ikigo cy'imari cyangwa banki, mukagirana amasezerano n'igihe kirekire, bakakubikira aho udashobora kujyayo ngo uyafate. Ubushakashatsi bwavuze ko gutinda kwizigamira mu zabukuru bisunikira abantu mu gukora imyaka myinshi kugeza batangiye gusaza cyane, kubera ko iyo bashaje aribwo batangira kwizigamira kandi bagasabwa gukora imyaka myinshi batakaje, bityo baba bagira ngo bagerageze kugarura amafaranga batakaje mu gihe cyatambutse, yakabaye yarabafashije kwiteganyiriza mu zabukuru. Ugomba guha agaciro buri kintu cyose cyageze mu biganza byawe, noneho kandi ukakibarira ku gaciro k'ifaranga, ukagikoresha uko cyateganyijwe ntacyo wangije. Nk'urugero, ibiryo wirirwa umena byahwana n'amafaranga angahe ubiteranyije mu gihe kingana n'umwaka? Nyuma yo kwisubiza icyo kibazo, noneho kuba imyaka yose wamaze umena ibiryo, urumva biguza angahe?
dore inama zitangwa n'abantu atari n'ababonetse bose, mbese bayagwije b'abakire. Icya mbere baravuga bati gerageza ubike amafaranga menshi cyane kuruta ayo urya. Ubundi bavuga ko icya mbere ari ukubanza gufata amafaranga wabonye ukabanza ugakataho yo kubika cyangwa se kwizigamira, kandi ukataho ishoramari riciriritse uzakora mu minsi iri imbere, andi asigaye ukabona kuyakoresha ibindi birimo no gukonsoma bya buri munsi. Iyo urebye mu mishahara ibihugu byo mu Burayi ubona biri hejuru y'ibindi byose bisigaye ku isi. Uramutse ukoze ijanisha, impuzandengo y'ubumwe bw'Uburayi mu mishahara ni amayero 1,400 ku kwezi, nka miliyoni 1,400,000 mu gihe cy'iminsi 30 yonyine. Uko impuzandengo y'imishahara ihora izamuka mu bumwe bw'Uburayi cyangwa se ahandi, ntabwo bisobanuye ko bihita bizamukana n'ubuzima bwiza, ahubwo bisobanuye ibintu bibiri by'ingenzi. Icya mbere, bisobanuye ko ubuzima muri ibyo bihugu igiciro cyo kubaho gihenze cyane, cyangwa se muri ibyo bihugu nanone akazi ni kenshi ku isoko ku buryo abakozi babarwanira. Bihuriza ku kuba iby'ibanze mu mibereho ya muntu bishobora kuboneka mu Burayi, kandi batanga inama y'uko umukozi muto agomba kubika 25% by'umushahara we, adateganya kuwukoresha iby'ako kanya cyangwa vuba aha, ahubwo ateganya ko azawushoramo imari mu minsi iri imbere akoresheje 25% by'umushahara we, noneho 10% akayakoresha mu bwizigame bw'izabukuru. Noneho muri Afurika usanga impuzandengo y'umushahara iri hasi cyane ugereranyije no mu Burayi. By'umwihariko hano mu Rwanda impuzandengo y'umushahara iri hagati y'240 n'300 mu gihe kingana n'iminsi 30 mu gihe gihwanye n'ukwezi. Urwo ni urugero twafataga rw'umushahara mpuzandengo mu Rwanda, ariko n'ibindi bihugu hafi ya byose muri Afurika ntabwo biri kure y'aha ngaha. Mu bigaragara aya ni amafaranga makeya cyane, bigaragara ko gusagura ubwizigame muri Afurika bigoye cyane. Ariko nanone ikintu gitangaje nuko ibijyanye n'imibereho y'ikiguzi cy'ubuzima, Afurika ari ifite ikiguzi cy'ubuzima kiri hasi cyane. Muri make ubuzima muri Afurika burashoboka ku muntu ufite amafaranga makeya. Iyo niyo mpamvu nakubwira ko mu Burayi kuba impuzandengo y'imishahara ari hejuru bitavuze ko ubuzima bwabo ari bwiza cyane. Mu yandi magambo, kwizigama uri muri Afurika biroroshye cyane ugereranyije no kwizigama uri mu Burayi. Byibura 15% by'abanyamishahara muri Afurika bagirwa inama y'uko bazigamira izabukuru. Kandi wibuke neza nk'uko nabikubwiye, abantu bose ntabwo ari ko babishobora kwizigamira no mafaranga ku mufuka cyangwa muri za banki aho batagera. Uburyo bwo gusimbuka n'umushibuka mutindi wo kubika amafaranga ukagenda uyakoraho gake gakeya, kuba bishoboye no kurinda kuyangiza ni ukuyakuramo ishoramari ry'igihe kirekire, noneho kandi ku bintu bifite agaciro kadahinduka. Dore bimwe mu bintu bivugwa cyane ushobora kugura ni ubutaka, cyangwa se ukajya mu bigo bitandukanye kujya kugura imari n'imigabane, noneho ukajya wungukirwa. Gusa nabyo ntugire ngo ni ibintu byoroshye nk'uko tubizi. Kubivuga mu magambo biroroshye, kandi biroroshye no kubikora mu magambo, ariko nanone biratugora iyo byageze mu bikorwa. Kandi usanga abantu basazira muri urunyaga rw'ubukene ari bo benshi kuruta babwikuyemo. Uyu munsi rero twize umwitozo cyane wo kwizigamira no kumenya ibyo ukeneye kuruta ibyo ushaka. Mwakoze kubana natwe muri iki kiganiro cya Think Beyond Degree, kandi tubifurije guhirwa mu myanzuro myiza yanyu mufata. Bye.